Vuga Comedy. Barate ni abagiye kurya inyama no kunywa izipfundikiye, kwirira agasheke. Burundi ni sawa sha, none gutya ese barate ngemba nirira agasheke ewana. Ahubwo mbonye uri n'umuntu w'umugabo, abandi bantu kuri sevarati. Ariko akira. Abandi ngo kuri sevarati usanga ngo bagiye ngo gufata ngo bashire babo neza, ugasanga ngo bagiye ngo kubagurira ngo indabyo, ngo ibiki byose. Rero reka nze mbabwire aho ngaho ibintu byo kuba ngo ugiye kugura umukobwa indabyo, ubwo ni guhera ubimbwa. Iyo ufite amafaranga uramugurira. Ariko ni ukuri kw'Imana wese, nanjye kubona ko uri umuntu muzima n'uwo utangiye. Nanjye nuko nabaye ingegera, nuko nabaye igiceri, ubu mba nageze ku mazi Rubavu, yewe ku mucanga wayo. Bobe bya sevarati. Tara bimeze bite? Ni nziza. Tuzavarate barya ibisheke, kubona wowe twimereye kimwe. Niyo abantu bagomba kurya ibintu biryohereye, noneho akarusho usanga shira wanjye yamaze nk'umutwaro. Nanjye nuko uyu munsi ngo ni umurimo. Naho tugira sheri ruzi ngo nkawe sha siko koko nta muntu muzima ukibaho naho mfite sheri. Ntayo. Cyangwa ahubwo ugiye ku muryango nguyu. Oya. Nakibona ye. Najya kubwira ngo nguze n'uduceri, wenda ushakire nk'akantu nyine k'Imana. Ubonye ko konti banke iraje ubebetana n'ibirenge utapfa kuguza. Amaguru nyine. Uvuga ikikuzanira bize ngo n'amaguru. Ikikuzanira ngo ni ukuguza amafaranga. Hey, uriya sheri Imana. Ibyo nashiniye yabimbwira hasi wowe. Ah, mujye mureka kugorana, mujye murya ibisheke cyangwa yo murire. Sheke se? Kubera. Ese sheri wawe uramuha ibisheke? Kandi nkubwiye ko ngo amaze nk'umutwaro ngewe shiranye n'agagorane sheri rwose ujya vuga ngo yashobora kubaka urugo. Yingegera nyine. Uve nk'abantu bagenda ngo mu ntuzanuza ngo mu mabara bagiye kurusha abantu ngo usange. Ibisheke imisigati wapi? Hmm? Wapi bi akantu ka burushete niko ngewe ndi bumugurire. Mayi bikunguza turamugurira muyahe ko naho ndibugure? Ayo uramba. Gahabwa ishyi. Ahubwo se nabuze ngo uraniza nka bibiri, none ndi kumva noneho ibari baye myishyura uraba umpaye nka bitatu. Amafaranga bayatiza amafaranga se n'igikoresho wagenda utera inyoni. Umuturage wo wamenye. Ese wowe uri leta? Rero reka nze nkubwire. Wewe munyamujyi wanjye urengeze nkawe abwira Niko kuvuga nze nkubwire, buriya kuri sevarati abantu b'abasore bafite abakunzi, ntabwo uwo munsi kuri sevarati ntabwo mwaba mukibana. Niba sevarati yavuyemo kubera ko ndagenda mucira akarabyo hano hepfo mu ndeba ahantu hari igihuru mucira irabyo. Rwamucira icyari, ahubwo reka nze nkubwire. Cyamucyarire. Ibyo bintu byo kujya mu nkundo ngiki byose, ibyo nibyo bibagira imbwa. Ugasanga umusore agafite sheri, umukobwa yaramwose, umusore asigaye yanitse amagufa ngo gusa ibyo ni ibiki. Buriya rero Turamwerere ibindi. Nari ndi kugenda Ushake mbona ushake ahantu bagura imibabaro. Mbona hari ikintu kimwe ubura, kukugira inama nkakubwira ni ibintu by'abakobwa ngo bishyire ku ruhande, nuko none se si bakonka ugasanga waranamye amaguru. Yewe nta kuntu ujya wigenza nyine. Yego. Kimirira nka gutya, ntabwo gahaguruka. Kubera iki? Gahaguruka kagiye hehe? Ujye kwa Kisake bagukubita umukanguro. Karahaguruka nkakubita hino. Wewe ndi kumva ikibemba. Hoya, ntabwo ari ubwo buryo, ahubwo kaba kameze gutya gahaguruka ukagiye kwirebeshwa ujya kubitaho ibuye. Aho kucanga rwose. None se kakomezwa kurebeshwa hejuru karebera nyine. Ehe, Imana yabiremeye iki? Ehe. Byihorere. Ahubwo yihutaga. Kuri Sevarate ntabwo uzi ko umutama akantu n'aka utuntu nyine. Sawa, nihutaga. Niba utabyumvishe, ibyo birakureba, njye ntabwo bindeba. Birandeba nyine, ndetse birakureba. Muragutikije uri ukazayatirura. Hey, nzakwishyura. Shawe. Ko cyane. Burya. Nawe ntukajye ugorana ariko. Namutse ku mutwe kuri Sevorati, ndetse nawe na chérie yambwiye ibyo ngibyo. Ndi kukuguza, ntabwo ndi guteka imitwe. Kandi ndi kumubwira ngo ngutize. Niza nyine. Cyangwa ngutize ushonewe, ati birasa nkaho nzi ikikuzanye. Amafaranga urayampa n'amaherezo. Nkangewe washira wategereza amafaranga ngo ugiye kumugura ngo za burusheti ngo Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Muziruka ku musozi ciwanyu ukenda mugura umutobe. Umutobe urawuzi? Icyo bita jus patite. Hamwe bwo muziruka nka ku musozi ngo aba chérie, njyewe natarya ibisheke azajye kwa nyina. Niba uri kumugaburira ibisheke twabana. Goranye nka bariya banyu baba batweye umutwe. Ntabwo agoranye. Tuwambye ikizanye none kuguza amafaranga nubwo nawe utayabonye. Gusa uranyima amafaranga unyime. Ntabwo washonyeho cyangwa ko umuryo kiryoshye yashobora Kanumbe. kugutesha umukiro. Mwari muri aho? Urabona data Gabasi, iki ngicyo cyifuzo kizanye inda. Gabasi, buretse komera. Genda ushyire kano gafone ku muriro. Nyaruka. Genda ukankubikireho, ahubwo mwibera aha ngaha se. None ndakubonye ndibuka cya gihe cyajyana wahengekanye ku mukingo. Njyewe ntabwo ndi nkamwe, njyewe iwanjye yoroshye kubi, anyemera kubi. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Rwose byose byacitse. Nimwe muzatoragura amashashi cyangwa mukarya amafi. Ndabona bose kuyatoragura. Mwatoragura, asanga ahantu ko ndi kubona mwakoze isuku, ariko nanone muranyishyura natoraguraga, si amafaranga se sajya mu yandi. Mwanyemeje pe, mufatiranya ku gasheke kanjye, kangurebera akawe, abizi icyo kikuzanye. Ndebera cyangwa ukuntu wakanzanira maze nzaniye. Niyemeje kubagaburira mwese. Ahantu hose ndi kugera hari n'urundi rugo inepfo nyuzeho, nabo byari ibisheke nibo. Ubundi sebara tugomba kurya iki ibintu by'isukari, ariko ko kajya agiye kwicara yavuze ko wasanga yagiye kwicaginga kuri ewa. Gabasi, chérie wawe nyine ariwe uguhamagaye. Enda ihorere wisubije. Ndaza kumufata niyo yongera guhamagara. Igendere iki cya nubwo cyangwa gufata chérie wawe nawe kugira ngo ubanze buriya agasheke. Nabanza nkanagatamira, ariko ahubwo buriya abantu b'abakobwa ubu ngubu ntabwo wabizera buriya. Uwanjye we ubu tuvugana njye ntabwo agoranye, ubu ngubu amaze nk'umutwe w'ibisheke, namubwiye ku buri separate agomba kurya ibisheke akitija, nimba ari umuntu ushaka ko kumbera umumere w'abana. Agomba kuyagira ibisheke akabiri ukagira ngo afite imashini mu nda ibikoramo isukari. Ibi bintu ngewe byananyoroheye. Urabona nka ninamushyira mu mago ntabwo ariyo zandusha nka wandi usanga ahubwo waravukiye mu bikoma by'intuza amanyama, njyewe niyo yamwica afata n'igisigasita muba muri kumutoza umuco wo kuzubaka urugo. Njyewe uriya ntabwo ari nka chérie wanjye, ni uko nyine nimero y'umucuruzi nanditseho nyine ngo ariko ntabwo ari ntabwo Niba kiriya mwesikoro. Ni umucuruzi. Arongera arahamagaye da. Mani waba muri mu mwenda. Wowe nihorere niho yisubira. Gorere. Ni umucuruzi urashaka kumbwira ngo mwishyure. Warikopesheje? Oya, ntabwo ari ukwikopesha, nuko nyine hari utuntu tugenda. Abacuruzi nibo se? Aho ubu uri kumubeshya. Abacuruzi batesha umutwe. Nyarukana yinyarukane, ariko uri no gusura wagira ngo uragasa mu nyika. Niba ari icyakane, ariko gurimo umusaka. Ni ibiki musigaye murya? Ni ibi bisheke rero. U Rwanda rumwe. Muri mukomeza kurya ibi bintu byari bisigaye byose mubinzaniye. Izina ry'Imana, n'umusozi wahanira indege. Indege gusa se ahubwo abafite hari inka zizaciye ziriko Twanu zikiruka. twihangana, tuba abasirikare bo mu mubiri baba bafatanyije n'abadaso. Izina ry'Imana, tuba tuguye hasi twanarumye barwariye ibiti. Reka usuze nkabona runo rukuta rutangiye gusatagurika. Twigumire mu byacu, abana turi baba batoreye. Nkabundi se ura ntabwo wamwitaho n'ubundi. Sha kandi nkumva ibyanyu byari birebire da. Birebire. Nta nubwo bivuga da yemwe na. Mwego Yesu ni Imana. Jesu! Ha. Wari ugiye urwaye se? Ntajya rutuma ngiye gukabura inepfo. Nawe ugiye kwihagarika. Ngiye kubanza gukoresha ino ntwaro. Byita gukamura. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Yahereye ndamufashe. Uramufashe? Ndamufashe nyine. Akubwiye ngo iki? Mbaje ngo uri henda ntangiye kuri hano tu. N'ahangaha turi. Nyine. Kandi wabona umubyangagiro wowe. Iroga nyine. Na joteme. Temereye. Zanira inosho mwa menaguriye imanga. Nitwa Trump nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, kandi kukazogera, like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.